ariko si onere mfundi kanyama heriza zaba ya ese wone nari guri kiko nkubita abana kuryama abantu birika nyiregure kanza abandi kuki wazanye kirage mu rukiko amafaranga ndayafite amaduka arahari sinzi buburaye kujya gushaka ibintu bihambaye reka tubasuze kandi tubahe ikaze ngira ngo gahunda ihari mwese mumaze kumenyera no kuguma mu ngo hirindwa ikwirakwira rya coronavirus mu rwego rwo kugira ngo tubashe kuva mu ngo kare dusubire mu mirimo kubera ko igihe cyose bizaba byihuse tukaguma mu ngo no mu mirimo tuzasubira vuba kuko iki cyorezo kizaba cyarangiye kenshi mbabwira ko mbasurira abantu batandukanye kugira ngo tuganire uyu munsi rero wanabasuriye ni namwita inararibonye mu bintu bijyanye n'itangazamakuru mu bintu bijyanye no gukina filme mu bintu bijyanye n'amateatre ni ibintu bitandukanye yagiye akoramo nta wundi mwese muramuzi abenshi muramuzi yitwa Mukesha Batware Dismas niwe tugiye kuganira aka kanya dusangize experience Mukesha Batware yatangiye ibintu by'itangazamakuru ryari yatangiye kumenyekana ryari donc wakuri ubundi wakuriye hehe kujya duheraho ngaho wakuriye hehe hari mu ye myaka ukiri mu bo heraho izewe nda nk'amashuri abanza nibyo nyine mvuka muri Nyaruguru kera mu cyahoze ari komine Kivu nabonye natangiye ishuri muri 57 ku ngoma Rudahigwa muri 57 c'est-à-dire il y a révolution c'est la révolution 59 mwaka wa gatatu urumva ko urebye nayi gurubona nari mfite imyaka 9 kandi ngendiye ko n'ubu ngubu umwana ufite imyaka 9 hari ibyo yibuka byinshi hari iyo gakero twanigaga ukena nzi gusoma no kwandika no kugira gute byinshi twarabirebaga nyuma rero ya révolution ya 59 nibwo naje kwiga hano I Kigali ugiye n'amashuri yari y'abapadiri urebye leta nta mashuri yari ifite iki cyakorohereje kuza kwiga I Kigali uvuye Nyaruguru rero kwari watsinze ubwo neze twaguraga examen officiel twaguraga ikizamini cya leta ubwo wagitsinze binakaze mashuri kugira ngo bazabone utsinda mwe yari nigishaga bakavira mwaho nagitsinze zame ofisiyeri tandatu na gatanu rero ujye wanyohereza hano muri Saint André ubundi ziriya nje zipfa mwe bajyaga muri Christ Roi abandi muri groupe scolaire Butare ujye wanyohereza hano Kigali muri Saint André ugabira wari uje I Kigali no kugera I Butare nari nahagera zeze kubeshya kugera I Butare nari ntarahagera bo Nyaruguru aje kwiga mu mujyi ni Nyaruguru se na Nyaruguru ko icyo gihe Nyaruguru yari harimo amakomine agiye agabanyije hari za nshiri za Kivu za Rwamiko za Ndago ahambira mu museso wa kare mukuru wanjye baramufasha aranzanye we yarazi Butare yarukuza n'icyo gikeneye n'amaguru kuva Nyaruguru kugera hano I Kigali oya giye kugera I Butare naje n'amaguru n'inkweto zandiye kandi nabwo bwa mbere nzambaye ukarugambira wambaye inkweto muri primaire se ye nibigusa nibiguzetse cyane bakuguriye inkweto muri primaire yo muri ibyo bi nta mwana wambaraga inkweto nuwa burugumesere niwe twari tuzi kwa komeye nawe yambaraga amakanye yazana inkweto baramukubitaga bakubitaga ibirenge kugira ngo abandi nabo batamugirira ishyari kandi ababyeyi batababona inkweto hari yari kanya rihinda muri za primaire uvaba kugura inkweto ugiye muri se inkweto bwa mbere ndaje ntageze kutare none rise rwose zandiye
mbanza rero kugira ubutari ntangazwa no kubona umuhanda w'umukara yakaburemba nabanje kwinginga mukuru wanjye ni babarira tugendeho numwe uko bimeze nuko turakinda tugira aho yagereraga mu bara buruguru bugufi ya eso na nuko iposta urebye nibuka urimbora yari mu mugi wa butare nako gapanda ariko nako dimwe yari kilometeri imwe cyo yaragaragara kandi bani butare niba umuntu uvuye hari ya ruguru ariko komine kivu ariyo yegereye yari yagireye nyungwe n'ibiki byose yanyiza mudasoma uno kubona inzu yabaga yubatse yubatse y'amabati cyangwa amategura byari na Roma iyo witwari twabaga mu mazu c'est maison en costume ziya zibyatsi kuva hasi kugera hejuru eh nuko ubwo nabwo hari ikibazo cy'ingendo uko bus yazaga ihutare ubwo twagendaga twageraga mu nageze yo mutwageze mu masaa 5 yaraye ibutare igiye gusubira Kigali nindi rero ikavya Kigali karaye ibutare zigakuruwaza rimwe gusa ariko zikirwa zandara abashoferi n'abakomvayeri bigendera uko bashatse uko nka bisi hagurukaga ibutare saa sita ikaza kagera hano ni Kigali saa mbiri z'ijoro nuko rero banyuriza bisi ndareba butare ndumirwa turaza na Kigali twahageze saa mbiri z'ijoro cya muri senda ndere nyine batugira ubupfura nyine handi hari ivumbi gusa hari itaka gusa batugira ubupfura ziva kuri tepe iriya wona Telecom mbere yitwaga tepe batugira ubupfura batugeza kuri college senta ndere ntabwo abandi banyeshuri bari baje abaruru bose turagenda ngiriri twiruhamo ngezeho rero mbona ibitangaza ntigeze mbona mu buzima bwanjye ati amatara naraye nkanuye bunkeraho urumva bunkeraho ahubwo ubona ubona umugererwa umuntu uvuye iriya ibutebo ndyamye kuri matora namuganije urundi ngiri narayitwazaga se matera cyangwa zabaga zihari amashuri y'abapadiri zabaga zihari za matora zigudiriweho abantu abari abantu bishoboye bubatse n'amashuri n'ibiki n'ubushobozi buke naho amashuri ya leta yari bien équipé rwose atanuye abantu baradukoko nayo kibyo turacyamwa ku cyayi bwa mbere bagenzi banjye we aho nubwa mbere ari umwe cyane numva none none wavuga no gufata ku muceri ko twari tuburiye ku bwa mbere pe bano umugati mboni u Rwanda ni urunguru biratinda turamenyera hose urebye byari igitangaza Kigali se yari imeze iti kwa byo byanantangaje naje nzi ko Kigali nubwo butari imeze kuriya Kigali ho ntibicika n'ibiri hejuru ariko nageze i Kigali mbetone sanga ni mu ntoki i Kigali ngiyo ubona ubona ziriya za rompuwe zimeze kuriya kugira ngo niko zari imeze yari kuri uriya muhanda kuri nivo ya senti famiye hariho uyu muhanda niho wahuriraga iriya twageze i Kigali bariho barunda itaka bakora iriya rompuwe buriya ni itaka baharunze buriya ni itaka riharunze ni itaka za minisiteri zari hariya ntuza rujugira ubyo murabizi zisenya yazishenye buhanga nubwo rwa minisiteri wari burunze bumeze nk'ubutukuru mbese banakoraga n'uriya muhanda
ni 65 kuko ngine bwo twageze bavuga yuko imaze gutera imbere Kigali hari huzo etage imwe ya mbere yari posta eh iri ya posta buri yari imwe gusa yari imwe gusa yahita ifite etage nyi no ubundi bakora ubyo giye bakoraga iri ya rompwe bakora n'umuhanda Boulevard de Rio uri bya kukibuga kinege Kanombe n'ikibuga kinege barimo kugitinda ubundi cyari itaka ehe imbere yaho cyari itaka kuko ngo muri 65 nibwo imaya wera 70 na kangahe simuka nibwo muyingiye haguye bwa mbere ehe biba ni gitangaza rwose bayitaga karavutaka ehe nibwo yahaguye bwa mbere ni 70 na kangahe nari mwe muri cyo cyangwa cyangwa 70 gusa ni 70 gusa nabundi icyo giho batindaga ikibuga bakora no muri Boulevard de Rio ari ngo nabwo bashyiraga ntuza sindwa uzabwita ngo kira bamaze kurangiza kaburimbo ariko ni bundi 66 bashyiramo za ntuza za péage aho geze mu bwa buzumanda hagati bwa péage ibiri mu ntiko indi péage hari hano I Kigali haruguru epfo ya Saint Famille gutya kuri joke izo ngizo nyine kugira ngo ugende muri yo kaburimbo imodoka yarasoraga yarasoraga ku mvura ugende mu byaruka ni ngo uze bzagira zarahageze zigasora 10 20 ibikamyo 50 ndo siye tubyamenyera ko twaranyuraga ko abapadiri bafite za programme siza ariko batutemberezaga tukajya za Rwamagana tukajya ku Rwesero iriya nuko ibyo nitandura hize sintandira hize uhize troncom urebye na troncom na hize tagenda bigera muri 69 70 vamo ya kwigisha muri komine mu makomine none usubira hahandi n'izuri nyaruguru da ujya kwigisha ujya kwigisha umwaka umwe niwe nigishije 70 habaye za evenoma ziriya zinyenzi zateye mu karere ka Nshiri badufashe tujya mu gisirikare ku ngufu nibwo nagiye mu gisirikare tujya muri eso nabwo sinahatinze gisirikare cy'igihugu icyo gihe igihugu iyo muri eso mu mezi atatu aza za kuru militaire mu kizamini cya press écrite cyangwa mashini ya za press banagitsinze tenya mu biriki tujya mu biriki eh no muri eso ntarangije njya mu biriki yakwiga kwizo za presse tuvayo nabwo ni namaze y'umwaka n'amezi atandatu turagaruka igihe ngeze ino mvuye kwiga igihe ndi mu batangije imprimori ya gisirikare hariya muri leta majoro nkuranye kuko namaze nk'imyaka 8 iyo mu gisirikare hose nahamaze imyaka 8 nishwana nabo amafaranga make uve mu gisirikare mupfuye amafaranga make nabo mu gisirikare dupfuye amafaranga make none se washoboraga kwirevota kuri ku gisirikare cy'igihugu ngo ni make umusirikare se ni iki ni mu bwenge navuye yo navuye ndakomeza ndakora nari ngarutse muri 71 ubanza ari nko mu kwezi kwa gatandatu cyangwa se kwa sinibuka neza dutangiza nyine imprimori 72
ariba ni ibintu ndabona bikomeza ntangira imitekerereze yuko nakivamo ariko nabwo byankundire urumva none ingi na gatatu ababaye kubyeta bizirikare gifasha ubutegetsi kubyeta yabaye byose ko ntabibona ko nari muri leta majoro muri imprimori yari ari amafoto ya kinani ya mbere afata kubyeta nitwaye imprime muri leta majoro ni yo imprime n'abandi basipesiyaliste harimo n'abandi basipesiyaliste twe dutangiye mu bakuri harimo n'undi w'umusirikare majoro sinzi witwa Mukamaro Toki nawe yari yaravuye mu Bubiligi afite nawe yazibyaye imprimori muri imprimori wo twari benshi n'abasanze mu bamwe twatanyirimo turi benshi nitwe twakoze ya mafoto amaze gusirikira bwo sibo ndakwegeye navuye muri eso ntarangije kone nagiye nyine bimaze mu amezi atatu ntarangije ati cyakora cyo ndavuye mu ntuza mu Bubiligi wa mipeti rya kaporali noneho mvuye hanze yari kuru zari zakuru militaire ariko hari bya civile bya gisivile mvuye kwiga urumva ko batari ku mapetigo umuntu wavuye kwiga presse yagada ipiti mu gisirikare ko ari kuri kobera kuko ba nsibanzubize butari mureso nagenda niga kuru se yari kaporali nanjye nagiye niga kuru se kuko habaga kuru A B C senda yiga mvayo ni gatatu nyine mvayo birangiye muri 2024 ndaza icyo gihe wa mbetiri ya Serge ariko ibyo aribyo byose barampunda sinanuga rwose ndareba nshaka impamvu izatuma ndikura banda yivuze muri iki gisigaye rero hari ikintu bitaga domade de mariage kugira ngo ubone umugore ushaka kuri mu gisirikare byari nko gufata imfizi ukanyuza umwe urushinge kuko n'abaseribateri babaga ari abo muri za 60 na kangahe babaga bakiraho amazu yabaga ari ingorane kuyabona fata igipapuro nuzuza domade de mariage abantu baransetse uriya mwana urashaka iki yari ni inkuru yaragiye igera hejuru aho ngaho ku batware simbisi ndayitanga domaine de mariage niba atindagira banje ibiri ari muri 20 ba mbere baba barayimpaye yamaye none ntangira kwibaza nti urajya gushaka umugore gute aho utekereza wayisabye ushaka guhimana guhimana ushaka kugira ngo mbiyenzeho mbone impamvu ituma bandika wayikwime nawe wivumbu nivumbure nye mfite impamvu igaragara nuko bo baba barayimpaye ndetse bahita bankubita n'ikonje y'iminsi 30 wumva ko byaje bimeze ngahimano basinzi bati inzu ngiyi byahinduza n'umugore ntegene n'ubusine kwanga ubwo bari baguhaye inzu hehe mu gisirikare kera abasirikare babaga mu bigo icyo gihe babaga hehe babaga muri ka Kigali bagukubita inzu ariya kangiga uti ngiyi inzu yawe genduza n'umugore wari ufite 30 wari ufite umukobwa mwiyo minsi se mukunda bahise na ndagiyenda bwo muri komine nageze na ruguru umukobwa iwabo bari baturanye n'iwacu aho ngaho bamubwiye icyo kibazo naho umukobwa ati ikoze n'ikintu none bibaye ukuri umukobwa ati safati nabo babaga bishimiye kujya mu gisirikare ujya uhunga isuka n'iki nuko umukobwa abwemeye ubwo nta kindi mu rukiko turasezerana kwa padiri nabwo babukwe bwakomeye babugumesere baraterana
bajya banyohereza amayoga n'ibiki byose. Sitira nari nkomeye. Umwe muri komina. Komda, nze nta wundi nari nzi. Wagendaga niyo urumva umusuzo ufite ukubisemo kepe. Uri umwami. Ndakubwiye ngo wabura umeseri baraje. Musenyeri wari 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 wasezeranyijwe na Musenyeri niwe nuko ananzana anyiza I Kigali ariya muri Leta Majoro n'umugore wa ibyo rero biba birampinduye mu mutwe gatoya ndakomeza ndakora ndakora ngo baza kontra ya kabiri ndayitangiye ndakora ubwo ngiye muri kontra ya imyaka umunani ndakora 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 nareba ndavuga numva kuko cyo gihe twarebaga kureho gato avuga ni sivisikari y'amafaranga bampimba cyakora cyo bamaze kuzamura ageze muri bitanu na magana angahe na magana ane ayo ngiyo azangiza bitanu magana ane kuri Serije yego ni nyone ubona ari inkomeye nyine utatu b'abakuba Serije bari bakomeye hariho na prime yuko ndi umuntu n'umuspecialiste wavuye hanze ubundi Serije we yatangiraga ku 2500 kandi nawe bahembaga abarimu bose wo hanze bahimaniste nabo bahembaga da bo noneho nareba ni ubundi nshikira aho ngaho urumva muri 78 nizo kuba batanye promesse turangajoma kongera gusinya kontra haza mwikorere rero abasirikare nako abasuzofisiye b'abaspecialiste ntabwo kuko baramaze kubamo benshi bashaka no kwitahira bati ni ukubaha promesse de l'engagement imyaka cumi n'ibiri ati bo barasinya imyaka cumi n'ibiri kuko bavuga ko ari ba sous-officier de carrière rero nabireba ngira ngo ndigaragambije ndavuga ntabwo nyisinya kubera ko waza kuri volontaire kandi na myaka umunani nari nyirangije ntabwo nyisinye hasi rero ati mu munzane ati ntusinya ntushaka gusinya imyaka cumi n'ibiri ntoya ndumva nayisinye ntigendanyije kontra ibyo byose ndumva nshaka gutaha ariko abantu bacibaga nuko nanditse nsaba umwenda umwenda icyo gihe hari hatangiye kuzamo ibintu by'ironda karere mbibona abasirikare umurino yasabaga ibyo bitaga vanze siri seritoma ukamuha amafaranga akazagenda werutira nyine kuri teto maze n'iki yose njyewe saba kredi mu ntuza muri kese dipani nabona nari kuyisaba ngisaba mu gisirikare sinayisabye nandikira kese dipani nguzi imodoka n'abariya bategetsi bo hanze batinyaga abasirikare kure barabamamagara bati bo imodoka tubona ko isabye batari ko kugira ngo tuyiguhe hagomba sinyatire ya shefu de tamajoro kintuza neza sinyatire ntindagije imana bateganya cyose parini atinze niba sinyatire ya shefu de tamajoro bo shefu de tamajoro ni kugira ngo yarinde nyiritaka yari kinani kuri shefu de tamajoro akaba minisitiri wa defense byose nizo yakoraga muri leta majoro umunsi umwe mu cyumweru bo ati genda ati nunza ni na ya sinyatire ikindi kibazo kiri
ibyo nabyo ndagiye nade umutwe ndawucanira pe ese mama nari mwagahuye ubundi rimwe wowe nawe horese ngunguni ndone se ni yabaye nyari ministre wa defense kwashye sinagiye mu gisikare se uriyaza yirwa nakina na nuzana za ntaza vuri hari ya muri nuza kina muri foudre akana byimunzi mbone nkone kandi umve igihe cyose nari nkoze muri eta majoro ntakuntu nari muna na ndagana n'umusuzo fizina nta narimwe nta kwitanaga imitego na ariko rero ahabereye preza nyine byari byari birenze ubwenge bon nuko noneho haza kuza rero sinzi impapuro bashakaga zivuye mu birigi zitwaga papier couché zibuye imprimaga twe imprimaga amafoto n'ibiki byose bon bagomba gukora ibaruwa kugira ngo ijye gusinywa niba bisinyaga ibyo ngibi niba bisinyaga ku buryo byerekeranye na cooperation militaire n'ibiki byose akora ko aho twari turi muri imprimori baro barayandikiranyije none abasuzo se twari kumwe baratekera pe ninduyijyana yewe yewe n'uwo ngo wari udukuriye ari Serge Major ubwo baburamwica ati ninduyijyanye ibaruwa rwose ukayijyana kwa chef umutware akajya kuyisinya kandi nawe ukeneye isinyatire ye naraye maze iminsi umutwe warahiye kandi icyo gihe Serubuga yari agiye muri n'imisiyo ya gisirikare ikata kuri iriya muri Congo ati ninde ubijyanye ubundi Serubuga niwe barwanagaho nk'aho ngaho niba bisinyaga ariko iyaba ari we ntabara nansinye kandi twari dufitanye amasinde niyamba ndaburwa yizane nyijyane nacyo kwa perezida yari afite ibiro nyine muri eta majoro hari ko hari anateye ubwobara ndagenda ari impereza ndagenda ntambara toni y'abasuzo ofisiye ndagenda bita toni done nikubitamo ibaruwa ndayizana mfata ibaruwa yanjye nyomeka hejuru ndagenda nkari ibiro byo rero byari bitego wapfaga kugera ku muryango uhagaze gusa niba byarakubonaga sinzi sisitemu yari ba bigakinguka iyi ntihagira munda kwe munda bakingutse ngo nguyu yicaye imbere yanjye ya gisirikare ibyo bita hari tefro ntayikora muramuhereza aramubwira ati arasoma yahereye kuri iyo baruwa yanjye nyine ntihagaze tu ati ubu se iyi baruwa ati n'ibi birimo se iyi baruwa se ati n'ibi birimo wa mubyeyi we nifitiye ibibazo ariko ubungeze imbere yawe ubu birakize nta kundi ntabwo birakize ntabwo birakize ntabwo yasetse birakize nta kundi nipe sinawe kugera imbere ngo mvire mu busa ngo mvire mwaho araseka yari iseka mbona ahubwo cya kirosoro kirambuyeho arengwa shyira shefu di perisonere aho ngaho gushyireho kace dita amajoro yari mugabo muri tefuro barubona yijyana yagisinye kandi nawe urumva nyine n'ibiro bimwe byose bose najyaga we najyaga iwe watandeba ndaje niba ari uwo mu ntoki nta yindi yamaje ataragusinye njye aransinye da igikace ari runda imodoka ya mbere barayituza ubwo ngubu nageze se nsubira no ku kazi uwo munsi nahitiye muri keze de parike ko ndagije imana yabimbwiye ahita yima rwose toyota sitawuti ariko rero iyo nyine nawe yabaye kwa Serubuga kuko bavuga ngo nitumye ngo wumva mu gisirikare mbese urebye Serubuga yaraje yarampamagara amaguru mashya
karaya je bwa mu wahamagaye bwa mbere nani ndi hamwe ngo mesha ukote kwa ka mwenu meza kuriya eh kwa akamu mu mabanke hanze kugira ngo bagusinyire byagenze gute oh ni rwose je dis c'est le colonel twishyize mu gaciro nawe ubwawe wari kunsinyira kose zimbishidikanya ko wari kunsinyira bitari bitewe n'impamvu nari mfite zigaragara ntabwo wari kwanga kunsinyira rwose chati ni gitangaza mbona kamwe nimemo ati buse umba kubona mutation indisciplinaire kosa nakoze sinari kuburana nawe ati ningushyira umutara uzahita ujya mu Buganda niyo modoka yawe ningushyira ibutare ati uzawaboneje yo mu Burundi mukiri cyangwa se sha ubu ndagushyiraho iko bwana yinyereka ati atuzi byakubayeho nashwe ati uzi telegram yawe duringiraje cyane ntayiyumviye ikwiri buyimereza Je suis un peu plus jeune que je ne suis pas. Je suis un peu plus jeune que je ne suis pas. Je suis un peu plus jeune que je ne suis pas. Je suis un peu plus Mambara Tony, mon musuza fizanzana, na mukyovu, kwa kwa Rwanda. Ati gaul nwewe honwe osha, tibo vya vya raji waje muri polis. Tazana iku. Amahiru yani sanga yaje kuijishi nyepsin. Kwa Rwanda. Sanga yaje butanga kuri nyepsin. Bo. Mora goro ba ugoro bie, abasu musisi tewaru hari musikera, ramugira ngo nungo lika ngo kona ngo jingo bie muno zari amuni ni santra ya, kuku na zango asa gua magaza kusuzo mija, ramugira ni warasazi, santra rumbira icha chirie, kona je tirigala muni njifit, inza ni muni ne inchira kwa prokri. Ningawo wayisomye ati ubonye ari prison irimo ati naye ati no ese ubungubu ndagusubizayo reka tubige inama ati nuko ntunsubizayo kuko kugira ngo nsubire ngereyo nuko procureur twa twabonanye wenda ari bwandike njyaniwe none sara nyabisindwa ararara yo niyagiye ko ati kimwe koko barankundiza ni fewe nuko akaba Rwanda ari nyabatu yari imbere yari si yari si njyayo mwese buri turutse ndayimutekereza mutakambira ni ugenda wange mbwije ukuri wakugije ukuri nibyo mbwije ukuri none rero ndabona byanjye byarangiye nyabona wareba uko ntabara atamfunga ndenganyije ngo ngigereza firigo ati ngo firigo nushaka byeri umwezi ushaka nibonereza byeri ndimwe nazi ko mvuga nti ahandi yanjye ntanaza wenda aranjyana nasinze bo no yajya ngo yaje ubu hari vendredi yarari ugeranaje sinigeze mubona nijoro ntiyambira buracya mu gitondo ibyo yazindukiyemo simbizi njyana n'umugore ku masambu yari afite ari i Kanombe butaruri inzagwa zaho ndagende reka nirirwa mu giparungu ngeze n'ibyo gufungwa ndabyibagira turagaruka ndarayo kwa kabiri cyumwe rero nito namwe ati nushaka nibusha ushaka ugiye igire mu misa reka nyinyi mu misa
Fayo ngune namenyereye mbese nta kibazo ufite. Nari ntarabona uwo mugabo yitwa Fa Rwanda. No mu mutima urankutse be. Umutima ujya mu kirere. Ngo ngakari. Ndamusuhuza. Bo. Nta kindi kintu yambwiye tijya mu modoka. Bari bagifite za Peugeot 505 neza zigezweho. Njya mu modoka. Turamanukana mu cyo. What we know, Banners was a major move. You know, a tiny witch who will hunger who's a mini witchy movie. Got him on a woman, would you have a visa? Telegram, they fatted drinky. And tell you, here is Harry. We've made three series of Mitch Hotwari at a disposal deep broker. I was able to get a promise. Ndi akindi nise yandi makosa abantu arayandi bona ati na bon ati rero ati itahi po nahaguruka nagenda ariko zahanga ndibaza isubuzwa mbwinda ngo ni ntahe nagenda mpinguke mu gisirikare bari baza aho banjyanye yena mvuga ngo nabunanye nawe ngo nindaye ah ndagaruka ndizanze nonge ndagaruka ati ni ibiki ni none si yango ni iki kinyeme kibemeza ko ntashye arahaguruka abwira abasusuzi abantu abasufititi iwe yakuraga ari inzige ari muhagati muhagarare mwisa baragara ku kibuga ati mwa bantu uyu muntu namuye mu ataye itahire ntabyo mbona bishobora kumfunga by'amategeko ya gisirikare ntabyo bansobanuye ati ndamubwira ngo atahe akanga kugenda ati bigende bite I don't know what this is about. Anigarabuga ngo uyu musuzo ofisiye n'amazina yanjye n'ibyo byose sanze nta cyaha afite ni ari ibizamukwikirana byose azantange ho umugabo urebana n'iyi telegram ari ati genda n'iyi telegram aragifata ati nacyo kibo ngiye kibajugunye mu maso bo sava ntikubona tashye ngeze hanze nibaza gatoya ni ndamuka nsubiye mu Mugesera ni uyu Mugesera we wareze telegram ko nagarutse sirubwo bari tamanura noneho directoma nakindi kandi nta kindi kindi nakosa ni yashinjaga nari ko twari ko bafungaga abasirikare nari nkusa bo yigira muri nyarwa umugore n'abantu basize mu Mugesera bari mu Mugesera agenda bita icyumweru ariko by'inyangamuntu si umugore azama mu Mugesera ko ataza twari batari umusirikare sinama bizagenda biti ndahambira ndagaruka nza mu Mugesera nje mu Mugesera ngeze hariya Nyarutovu gisi Nyarutovu hariya mbona ikamyo murabikeka muri kamyo
ya gisirikare tugiye guhura nayo bona yihagaritse bona ni nawo bona no musitsi z'umusozoshye nayo n'inyambaye n'amatoni yabo aragara nsanga n'umugore wanje wapaki n'abana bamuhirije maze muri komi nibintu bese munyengangwa ya mupaki y'imiceri mafu amavuta n'ibiki byose ubu ni ubwo urumva nawe ntacyo twari dufuye ntaki bon mva mu pati ya muri yo kamya ya gisirikare turaje ni wanjye nyaruguru azongera mbone nazongera mbone ariko urumva ko nyine kuri ku mategeko ya gisirikare ntabwo nari narangije ntaki apari yuko nagomba gukora depactage kugira ngo urimo imyenda yabo bamene n'irangamuntu yanjye na livre militaire kuko bansezeye ibyo nyine bari bakibifite nakugendeye muri komine bise amezi atandatu ubwo mesera arahamagurukira ati wa muntu uwo musirikare uri mu kazi waje kuneye kuko nkora arampindukiranye nari yari inshuti yanjye ariko ahinduka arahinduka ati nari vure militaire wazanye ngo tumenye ko warangije rwose wasezeye nta n'irangamuntu ufite tumenye ko uri umuturage ngo bari mu baturage bacu ntibyo yavugaga nibyo ngo nari mfite iki rivure ntuza karite ya gisirikare ati rero ati ugomba kugenda ukabyizana tukamenya aho tukukarasa nibyo nta kibazo ibyo nabyo ngiye kwikuzanira ndaje bugesera nsanga na munyenga ngo yaravuye hari ubundi bategeka mushya nari mfite itoni ya gisirikare nambaye ndagenda nje gukora ati umukomanda nuza wari uhari ati ubu bitese kandi nje gukora depactage ati nibyo aho nari ntanye n'abandi basoza ofisiye umugore ibyenda byabo yari abipakiye n'ibiki bya gisirikare abisiga aho ngaho ndabifata ndagenda ndabibarunda umurira amarivure militeri n'irangamuntu yanjye amembre ya n'amezi atandatu none se sinayibarwa mu gisirikare nyine hari amemba ok subirayo ubwo ni uko navuye mu gisirikare irindwi n'umunani kubera ko narize nyine ibyo bintu bya imprimuri irindwi n'umunani yari irangiye rwose neza yari irangiye rwose yari imaze gukubita itandatu ubwo byari bigeze mu kwezi kwa cumi ndaza muri komine kuko abantu bashaka no kuma akazi ngo kaba burigadi ibyo nakozwa byita ibyo ubwo buri munsi rwarangire neza mama akazi ndakanga kurumva ko inkuru zagiye nta nubwo ndinayinteresi buriya muri uvuye mu gisirikare usanga no mu giturage haryoshye noneho mva kumva barampamugaye hariya muri warenforo noneho uko n'abasivire muri imprimari twariganye mu bubiligi ati hariya muri umusipesiyalisite rwose batuzize imprimari ntabwo rero muri warenforo bari batangiye kugira ka imprimari gato ariko ntawe ukayobora uruhare ukazi ndahaza ngo ni umwaka wose nawe yarawumaze muri ntuza muri 79 nari imaze kumara urangije uri umushomeri aho ngaho ariko n'umumenyereza igisigo ntacyo byari bintwaye rwose imyaka yari hari n'ibiki byose n'ibyo batekeye mu gisirikare yabikimunza ndahaza noneho aba arahamagara ndaza ni perezanta ahageze bati ahita amakaza ako kanya safa
ndatangira ndakora ndakora n'uri imprimori naye bo bari bakitangira ya uremvuru nakantu bari bagitangira kituga se komavu service de communication par les moyens audiovisuels ndiyo bari bakitangira ndase njamo imashini ari nziza za imprimori ari ntoya ni zidi ni bana tunyona zikomanda ziza kuko mpari tutangira ndakora mana yangire noneho numa yige gito mirongo inani mu kwezi kwa gatanu ntembere hariye gikondo ndege yari umuntu w'inshuti wari watuye ye kumureba ye kirimo gutambika hariya bita muri kaza yiri mu muhanda hasi numva feri imvugiye mu gitwari yabutse mbona benzi ya serubuga n'inyizi niyo yari yarabuhoje nawe yari ya perezida wasambure mbana yizi ari umweru ari umweru hejuru arahagarara serubuga majo zitari majoro nyine niko sha ugira ngo hari aho wahungira mu gihugu ntitukubone ese ariko rero ntabwo nahunze rwose ntacyo uvuga ahita akingura benzi jyamo neza yahone ni namukize nawe tekereza ari nkawe n'amajoro nyine icyo gihe amajoro ari nk'imana hariya hejuru kandi n'ubusanzwe ntiyari yoroshye burya mbere batarakora na kudeta niwe wari chef de personnel muri ntuza nubwo ari chef z'amajoro ajoye ahita ayikata arandana ntacyo twavuganye muri iyo modoka iyo tuvugana byari no kugira icyo bimarira wenda arakabyibuka cyangwa se akagenda akankuza uko ashatse no muri Kigali no muri ka Kigali chef de poste kingura atingura atijyaho njyamo mu kasho wari munkiramo ahora ni nakaga noneho hirirwa muda cya nimugoroba komanda ka arazi simba arazi baramamagara kingura bakingure teka niko sha uza gufungirwa mu gasho za gisirikare uri umusivili kuki nkandi ndamubwira icyo akora cyo shevuze amajoro ajuye niba nzanjye nshyiramo ariko kugeza ubu ngubu nanjye sindasobanukirwa nawe biramuyobera ariko rero n'ubundi ziranze agushyira mu ne niba yankumfunze namunjimo impanga yanjye iba mu gisirikare ntayo ntayo namwesitaraga nyine wenda yankumfunze nawe n'ubundi sinzi ibyo twaba dufasimbize abura amatelefoni abura telefoni muri leta majoro ziruka ati nijye wamuzanye yanze kutugura amushenzi wanze gukora muri imprimori aho yari yarazimiriye simazi bo atariko aramubwira ati ariko wamurenganyije kubera ko nimaze kumeshya ngo impanga yanjye dusa wamurenganyije uriya yaratashye hashize imyaka ibiri ati atari atashye ari fede terime ati ni umuri serivisi none se ubungubwo yanze gukora muri imirimo yanyu mwamuhaye akazi none aturuka akazi yumvira sinzi ibyo yatekereje nimukire kure kigende ngo mukire kure kigende
arande kurubwo nitahira aba akurikiranye atelefone akurikirana muri uwo info urumva yarabaje information warazimuhaye telefone amfiza ati ati umuntu akoraho ngaho ati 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 none se kwaje twamuhaye akazi kandi yanyuze mu buryo bunyuze mu mategeko ati ikindi tumushaka ho niki niba aragiza ngo banyirukane wenda harambonere hanze shyiza mutera ibitakati umuntu twamwangaje mu buryo bwemewe n'amategeko kandi none ari kunyitesha ubwo iyo gihe imprimo nyine nayo imaze kuyifatisha ingufu nuko se nuko ugenda bityo ntangire imfuru turakora rero ubwo nyine haje kuvuka na nyine na biriya by'amakinamico ngo niko vuye ko byavutse utari umunyamakuru wo kuri radio nyine nakoraga muri Orenfo muri MP muri sinari umunyamakuru se ubwo nge nari umutekinisien mu rwego rwa MP muri cyakora cyo urebye na urebye no kugira ngo menyekane nicyo washaka ari kugeraho namenyekanye kubera gukina amateatre waje kwisanga gutera ukina teatre umutekinisien muri primary ijwi ry'abantu benshi ntibari bari ubwo twiyanishijije nyine ubwo twari ku kibuga muri animation asaba nyine abajya muri primary batangirana na makinamico yari ntuza nshya ije kuri radio muri kangaro muri 88 nuko nagiyemo muri 82 niyo yatangiye uriyandikisha twese na twatangiye aho ngaho na base wa nani kuzi gukina oya bose mu mashuri twakoraga za sinete nari umusavye n'icyo byose nangira ngo mbyi specialize okay ubu zatangiye na base wa nani na ngaho babaganize faze ba ndabera nabamuza boje baje no hanyuma mbona imana bo noneho nibwo tutangiye gukina noneho ubwo amajwi yacu aratangiye urumva sinete ya mbere nuko noze teatre ya mbere twakinye ibyo na ntuza ya imana ntirenganya niyo ya mbere mwakinye niyo ya mbere twakinye kandi biracyacaho sinzi abantu batakifite rwanoza byinshi bagiye babisenyagura kubera ibi bya jenoside n'ibyo ngibyo nubwo turagenda cyakina nyine urumva abantu ntibagira tarasimu ageze mu gihe nsanga ameze nko muri domene yanjye ko nayimenyereye iby'amasinete n'ibyo byose kimwe na buriya se bona niwe n'umucuranzi mu mpara turahura tutangira ubwo gukina amateatre twari tumaze gukina nk'icyenda noneho bo fizi ziramuryohera n'abanyarwanda ziri baryohera bumva amateatre ukuntu kandi yabaga ashyushye n'iki noneho yatwohereza amazina duhitamo iryo dukwiye kwitwa yaribohereje amazina abiri indamutsa ngo niko uza gutoranya mwo ibindamutsa ubwo cyakora ahita dukorera n'ikintu gikomeye batangiza gukoresha konkuru urudere nasiyonari konkuru z'amakinamico icyo kintu abanditsi bagira amahirwe barandika batoranyana n'uza na bakemurampaka jiri bagishyiraho batangira batiriya intuza za mbere amakinamico ya mbere niyo mpamvu abanyarwanda bumvaga zibaryoheye nuko habaga abanditsi benshi niwo tadetente utadide nyangura bizi ibyo byo utadetente utadide byabaga bivuye mu mitwe y'igihugu cyose bagatoranywamo inziza 15 bumva intuza za mbere haraje amakiramico ageze muri za 88 gutyo arengaho 15 yakomeza n'undi mwaka ukurikiyeho
ati batoranye bakajya baturanye mu gutyo tugakeneye izo nzo za mbere intima zaryoheraga abanyarwanda ni nacyo gituma uwa makinamico ahita n'umuza kuri radio ntabwo abanyarwanda bakunze cyane nkuko yakunze ya mbere kuko ya mbere yabaga ari triye kandi bareba ajyanikanye umuhanga haranditse n'abanyarwanda bazi kwandika koko kera hari abantu bazi kwandika basanga n'ubu bariho ahubwo batagaragara yandi bose n'ubu bariho nyine ese koko ahabwa amahirwe yo kugaragara nabo barabuhembaga izatsindaga ariko jiri barayembaga nano nizatsinze bene kuzandika bakabahemba amafaranga ahagije nyine abantu barabyitabira noneho bigeze aho baza kugaragara n'iki se n'ubuyobozi bwa Orinform iziyo agiye kujyamo uri muri Orinform nk'umutekinisiye muri imprimeri noneho ugiye no gukina theatre byagezeho bamvana muri domaine ya imprimeri bangira muri service za comptabilité nuko nzabizamo aho ngaho utida byo kugira ngo bagutoranye byatewe n'iki uvuye muri imprimeri ryarwo ngo hagati aho ngaho n'imprimeri byo naje kuvamo n'inyuma ariko byari bigeze hano muri 1985 noneho kubera gukina amateatre abantu babo bakurikiye na rori twakinaga kina se bonane bari abantu bazi gukina noneho baratangira bati hagomba ku kintu cyo kwamamaza journal imvaho bariye bafata ntangira kwamamaza imvaho ubwo rero nari ntangiye kujya imbere ya public kuko buri wa mbere imvaho buri wa mbere imvaho kuyamamaza ese nuko rero nkeka natangiye kumenyekana noneho haba na formation y'abadage ariko baforomaga nyine indamutsa bajya kuduperfectiona kugira ngo turusheho kuzime gukina neza bimeze bibe nk'iby'umwuga kwa tujya muri formation y'abadage noneho tugezeyo batukuramo turi batatu abadage batangira kuduforoma mu byo kwamamaza njyewe Sebanani n'uwitwa Mbonimana Silas twari batatu turangije forumasiyo turaje noneho nshyize ahitamwe kubera ko nyine namamazaga n'imvaho ati ishyire ibyo muvuye kwiga muri pratike ati tangire wamamaze noneho abantu bave mu ntuza mu bintu barimo ati ubwo ngubwo bihita utangire tubanze turebe akakuvamo yakundaga n'urwenya cyane ntangira kwikawa kawa ndazamamaza yari muri season mu kwa karindwi ngo nakoze publicite ya mbere ndayikora yakanguriraga abanyeshuri muri 85 ni 85-86 kuko twarigije 1986 ndatangira ndayamamaza nyamamaje noneho n'abanyeshuri bamereye nabi kuko nibo navizaga mu kwezi kwa karindwi abanyeshuri mu mashuri yisumbuye barataga bakaba batware ntibagire n'icyo bakora mbese ndabakangura ngo bajye bafasha ababyeyi babo gusasira ikawa mu kwezi kwa karindwi mu mpeshyi bavuga ngo nibareke kufata ibirago ngo nibarangiza barambagira ibihugu nk'ababigabanya ntare abanyeshuri baranditse amaruwa barantwitse ndabyihanganira ariko yakoreye ariko iratambuka abaturage batangira kumva abacuruzi niho batangiye kumva ikawa ryamamaje itsinda ziramabwo n'abandi mu zindi domaine baranyobokata ntangira kuba amapolisite gutyo kwamamaza
biragenda bishinga umuzi kuko mbere radio Rwanda cyabamazaga ntabagiraga gute yewe hariho publicity imwe ya surufu niyo baga kuri radio bavuga ngo faux passe salutese face ntiwagikoze sinzu ari nyako kantu kabaga kuri radio barumise ntangiye kwamaza abacuruzi baranyuka kandi umva ya na radio imwe se ikatu mutamenyekana ko uramenyekanye ntabwo wigeze ukora kuri radio nk'umunyamakuru no kuri radio rwose sinigeze mu munyamakuru vrema twibona aba mbeshyewe ni muri comptabilité muri imprimerie naho no kwamamaza n'amateyade na ibyo ngibyo rwose noneho byaje no kugeraho ariko ubwo urumva nyine dukora nuza iriya filime nari yarushijeho kunyamaza cyane mbirikanye wiyo mbirikanye nini nanjye wayikiniye ni nanjye wakinnye nitwa mbirikanye noneho ntahita mu mujyi hose basanga abantu bameze batya nkajya ngenda mu mujyi nka padiri padiri buni ugenda azi neza ko abakristo bose bamunsi ajye ndareba hejuru yigenda azi ko abakristo bose bamunsi cyuje giye byatumye nyine ntabari abari abantu bagatari bose ni yo waforumye icyo gihe mbaforuma hari bagiteri ari abakinnyi tu ikomina gutyo none ngira ngo byabaye umuco baramamaza birabatunze kandi kuko byari binagira n'amafaranga vraiment kwamamaza rwose by'ukuri ko hari nanjye genyine unaciyaga amafaranga y'umuciye yose aranyanyishyuraga ubu wabivuyemo nishyuraga n'ubu ndacyamamaza ariko ntabwo cyane nkambere numva arimo no kumuhohotera rimwe na rimwe n'umuntu wavuga ati numvise yamamaza akakaza kumvikana y'umukorera kwa rugo byari binkozeho byo mwagiye mu byumva ibihe byo kwamamaza nyine ariko se n'ubwo ibyo ari abantu batabizi baho Mautabizi. Akareka. Yugi bibi bya nyuma ya genocide. Wamamaza ipamba. Wamamaza gipamba. Wamamaza gipamba. Mugabo araje ankoraho. Kandi urabona genocide imaze kuba. Twaraje kugera bana mamagaye kare. Nari ni cumi nyarugusho Bizimana arahageze ko no mu mayo mayira kereka unaganira n'undi yitonze ingorane nagiye mpagira noneho bamaze gufata Kigali nibwo naje maze rumva ko ibintu byari bitoroshye urumva ntabwo twahembwa ntabwo twahembwaga rekata wari umusada rwose noneho bakakora cyo bakaduha ibiribwa ibishyimbo bari amurore imfuro bari baraduhaga n'amafasho nk'iyo abasirikare baduhaga imiceri iki byose n'ibishyimbo n'ibiki ndetse kuwa gatatu w'icyumweru baduhaga n'inyama turamenyera nk'ibi ngibi cyane noneho ngize imana rero nza kubona uwo musivire araje nshaka tumenye ujye kunyamamariza ipamba bo ntitinde njya kuryamamaza nuko ngenda arayinyereka mu ntuza hari byari birunze muri saro ati ubu iyi nzu yose ipamba rwose ati Bizimana abona baringurira wa Bizimana ati wamuhoneye ankumira iyi ry'itanu wowe amafaranga niwe wakwemera ukayazira koko umuntu utaherukaga amafaranga ntanazi nuko asa nuko bo pobresa nayikoze vite kuri radiyo isi niwe wabonye ngo najya gusaba nari impibereye
Yarana yambari. Utagira ngo hari byajemo ngo nzajya kumwishyuza. Yarambari. Kagiye nanyu. Nyaraho buracyanye kongeza kuri radio. Right. Imaze guhita. Nta kindi cyabayo. Ibitaro bya Kigali byaramanutse. Agapamba biragahuha. Me baragatwara. Kose barahanagura. Nibyo gusaze byagurukiye aho ngaho. Iyo polisi yibita ukeye. Amazambiransi ibiki byose mu za hopitali zose hano mu Rwanda barahurura n'amamodoka bakubita baruzura hepfo ya Urenforu umurongo uramanuka yorayinenuka hepfo kuri buri gati kuri buri gati ngiye kubona mbona upejerashe nabanza no gushyukuranya na Kabuye David amubwira ati hano kigo kiratinyiza ati nto ati ucyo ushaka ni iki amubwira ko nshaka ntiyo nashaka kwitwa kanaka ati bamushakira iki ageze amubwira ko nta kibi ari ibintu njya gusobanura ibyo yamuriye imanga gice simbiza nzaho nagiye kubona mbona angeze mu biro na pistol bana umunyamurenge tu turamukanya nimubwira neza tugiye n'ubwo yo kwereka ibyo dusobanurira tamanuka ndenze iriya feruje iyi feruje iri mu muhanda nyine uriyo uyita kuri zarise mbona zambiranze itonze imirongo cyangwa mu hagati ikarabaye bo turamanuka tuganira gahoro gahoro arambwira subona ne ntubona izi mbiranze ndazibona ngwino usobanura ibyazo turamanuka tukata yariyabohoje muri ariya mazu abahinde baje kugira bacururizamo niba rimwe hakoraga tarafiporo niba yari muri ayo mazu niho byari biruza turakata aranyereka izo mbiranse zose ako zirenga ari firiya byose tujyayo niko siwe wakoze puburise y'ipamba yarayikoze nyine none se hari ikibazo ryose ntiryaguzwe hari ikindi uretse ubona ziriya modoka zose zije gutwara ipamba none sobanura rwose ukuntu ziri busubireyo esanze zanyweye misi y'amafaranga y'abiso y'abashoferi ngaho bisobanuye iryo pamba rije rinyereke amayo aranyica ariko rero mu by'ukuri ntiwagomba kubaza nyiraryo ntaramamaje kandi we ntacyo anyishyuza wowe uranyishyuza iki woroshye ubwinshi bw'amakosa ntibubuze ikosa kubikosa ndagufunga rwose nta kindi umbwire iyo sanse yose z'imodoka aransomera reka ubwo numva byakomeye ubwinshi bw'amakosa ntibubuze ikosa kubikosa numva byarangiye pe turasohoka noneho ndiyumvira ariko rero burya aho abagabo bari ntiharibwa kabisa reka twumvikane ndabyumva ko imodoka zanyweye esanse koko kandi ziranayinywa n'ubundi zisubirayo ipamba ryo kuyimbaza ntaryo nasaruye ngo nje kugurisha ntararyamamaje ariko ubwo tudagombye kujya hejuru hariya hose cyangwa kuvuga ngo urashaka kumfunga ubundi ari icyo twapfaga ati ntacyo turagipfa none iki ni icyago ni icyago wose mbarumva numva narabyamaje kandi yaranyishyuye
mugize ukuri yanyishye amafaranga 150,000 kugira ngo mbyamaze none waretse nanjye nkayaguhaho bikaranye ibintu bikaranyira n'ubundi kuri imodoka za leta zidahama si bugendi nk'uko byivugire hari ikindi se urudenzo misiyo se ariyo bakubaza yindi ntibaza aho baturutse ati ariko gosha umuntu yabyiga koko ni rwose birashoboka mukoma 100 bari amafaranga yagana gutyo nayobonye ntacya wavunitseho mbonara yakirida yakugenda mutambikana muri Kedros kubite bifuka ibiryo bya pate jaune sinzi naho narabikoko aho bisake bibiri genda abana bawe bararire ntase ibyo kufunga wabona iki se ni kumfunga ntura wiki sha nibyo rwose genda ningukenera nzaguhamagara cyane yongeye amamagara yazamuka mukaragira sha ubwo byampaye isomo risesuye ntabwo kugeza n'ubu sinjura kwamaze ikintu nahagazeho neza ngo nkigenzure umenye ko gihari gihagije wewe ko harankanuje kubona peji na pistole byari bikomeye wewe ubuntu yakumva byoroshye yewe nzi n'igituruka mu kanwa k'imbuna so ngayo nguko ngira ngo nimukeshe abatware Dismas twe twasuye uyu munsi ngira ngo niwe tuzakomeza tunaganire n'uyu musaza urumva ni igihe kinini muraganira mugashira urukumbuzi rw'ibyo bihe tugarukiye aho ngaho tube dusoreje aha ngaha ariko nanone ntibirangiye kuko wa mugani aryo hasubiwemo tuzahera noneho nyuma y'icyo gihe ntacyo bitwaye vraiment ubundi imvura niguye nisubira muzazi rwose amarembo arakinguye so ako yibagiwe cyangwa se akutekereza ko atakubwiye icyo wumva usigaranye amatsiko icyo usabwa no kugenda ukaduha igitekerezo ukadusaba n'icyo ubutaha tuzamaza ko hano ni mu rugo ahari nta kibazo rwose muri isanga pe wakoze cyane namwe so wowe icyo ugomba gukora ni ukuguma mu rugo ubundi waba uri mu rugo ugakaraba kenshi amazi meza ndetse n'isabune kugira ngo twirinde coronavirus ubutaha nzagaruke noneho ntipfutse gutya nipfutse kugira ngo ntanduza muzehe ari urwa bose ariko rero uburyo ntibyaduteye bizashira rwose abanyarwanda cyo nzi nuko nabo bumvira kuba mu rugo ni ngombwa kandi nabo atabikoze baba bihima ukwirwanaho nyine tukareba ko kijyago twagitsinda vuba kikava mu gihugu wiwe urakoze cyane namwe murakoze.